nkaririmba n'indi yavugaga gira ubuntu nawe gira ubuntu gira ubuntu nyakugira ibintu gira ubuntu ndakwinginze gira ubuntu nyakugira ibintu gira ubuntu nawe gira ubuntu iyo ndirimbo iyo nyibutse donc abantu barayumvaga bakumva kabaye umvaga bavuga ngo hari abantu bavuga ngo igitero kimwe iyo najyaga muri mu baturage ngiye gushakamo iby'amafaranga na fundraising y'urugamba hari igitero navugaga kivuga ngo mu mashyamba no mu bishanga hari inyota n'inzara ndende imbeho nyinshi yo mu birunga mbe bavandimwe muri hehe abantu bose babaga baje muri iyo spectacle iyo nabaga nageze kuri icyo gitero batangaga amafaranga bakagiraho batanga amafaranga ya transport bari basigaranye ukabona abantu bavuye hano bavuye nka hano bageze i Masaka n'amaguru bataha n'amaguru amafaranga yose yasigaye aho ngaho azagera kugura amasasu azagera kugura imvungure azagera kugutumbya ubwo umuntu uri kutwumva ni ukuvana mu mujyi ukajya i Masaka n'amaguru yageze aho yatanze ageraho aravuga ati ntibishoboka hari navuga inzara nyinshi yo mu birunga mbe bavandimwe muri he hari inzara iteye ubwoba so ibyo byose rero umuntu yabyumva kuko mugomba no kumva ko arajeje muri fundraising hari umwana w'umubyara we hari umwana we hari babiri byagezeho icyo kintu sizapfa nyibagiwe ahantu haza mpororo za kiboga hano muri Uganda abasaza bamwe bakajya batanga nk'amafaranga bafite ariko bafite inka bakaduha inka nyinshi cyane ubushyo bw'inka ikamyo igapakira hanyuma bigezeho nk'umusaza akajya areba akareba iruhande rwe akabona hari agahungu kasigaye kubera iyo ndirimbo kubera ibintu umuntu aba yabije kuvuga ati wagiye wowe usigaye kubera iki ejo nawe uzagenda usanga abandi mukuru wawe yaragiye ati nawe uzasanga mukuru wawe mugende mwese mugende ni iki cyagufashaga harimo ikintu cya morale izo zose za morale rero uko zarembaga mu ishyamba niko twazifataga tukaziririmba n'ahandi tugiye gukora mu bintu byanyu bya mobilisation bya recruitment n'ibya fundraising none ugasanga mbega turi mu mwuka umwe nk'uko babivuga turi hamwe mesaje ni imwe muri kujyana turajyana ukiri aho uyu munsi tubona indirimbo z'ubukangurambaga mu buryo butandukanye kurwanya ibiyobyabwenge gushyigikira gahunda za leta nk'umuhanzi wagize uruhare n'uruhare sinzi niba uburyo twe twumva uburemere bwabyo n'abadukurikiye ariko barimo bumva gufata inganzo n'ubuhanzi n'impano yawe ukajya kubishyira mu gukangurira abantu kugaruka mu gihugu cyabo kandi atari ukuza ahubwo bibasaba kuza baje mu nzira y'urugamba no kuza mu rupfu yego kuko ugiye ku rugamba harimo option yo gupfa n'urukundo inganzo yazaga byoroshye mu buryo bw'ubuhanzi noneho nakubwira ngo iyo nganzo twari twarageze ahantu tuvuga tuti hatuwezi kurundi inyuma urumva harimo n'izo ndirimbo zose tuvuga harimo kwitanga kurenze harimo gukora uko dushoboye kose kugira ngo twumve mesaje zigende inganzo yarakoze cyane kugira ngo haboneke abana batabara haboneke amafaranga haboneke ibyo byose ntibyari byoroshye aho umwana umubyeyi atanga abana be bose ngo bajye ku rugamba nawe urabyumva icyo tuyoganira aya mateka yabamaye aya mateka rero ni maremare cyane aho twizere ko mu gitaramo muzagira mu buryo bwayo ndi umuhamya burya ndi umuhamya byinshi kuko mu mirimo icyama cyampaye harimo n'ibi byose nakubwiraga kugera mu baturage nkamenya yuko fundraising yakoze nkamenya ko recruitment yakoze nkamenya ko mobilisation yakoze nagomba kuba ndi trained nagomba kuba narigishijwe naricaye bakanyigisha umuryango bakanyigisha strategy ibintu byose ku buryo najyaga mu baturage mfite izo options eshatu kandi zose ugomba kuzacibenga gucamo ubwira umusaza ngo natange inka afite inka ijana ugasanga atanze inka nka mirongo inani
na ushaka kubyumva ko yumvaga ko urumva nawe inzira zose uba mubwiye so ni akazi karakozwe aya mateka mbega mwebwe muracyarabaje na kazi karakozwe karakozwe bikomeye cyane nange iyo mbunye abaje nibajenjeka ngira ubwoba yego hari nige nicara reka akanyuma wenda muhita mumbaza hari nige nicara mbareba baruti bajire bateta abandi n'abandi bakizigenza bajya baza nabura vanagihari rimwe nk'abareba kuno batarama none ngahita ntekereza ngahita nsubira inyuma nanjye uko nari meze mu buhunzi n'igihe na desize kandi nari mu buryo hemvuye ndi mu mafaranga ngahita mvuga nti ibiramutse bikubise aba ndi kumwe nabo nibyo nakoze nkitanga ko arabastari bazabita bazati bibira ka bafite bazataye ibiciri byinshi bafite bafite na fem bagende barye imvungure barye impungure bakoresha ati bibira iki ubonari mi ngira nkavuga nti byarangira nkabihereza imana nkavuga nti wenda nabo ujye ubibaza se uti mwabishobora ndebibaza bakamara nk'iminota nk'icumi cyangwa makumyabiri bandeba bati tonto twe tufite imana yuko ntago bizaga ugukura miki wowe nabareka kurumba babanga ko iyo debat tuyinjye mu cyane nta muntu wakifuza kujya mu bintu bibirega oya ntibantu bakabyifuze kuko urabireba ukavuga uti imana ikomeze duhe u Rwanda ruzima twifuza reka natwe turangaho bitubajije natwe dushobora guceceka iyo minota wenda se burya ngo si urungano rwacu buriya ni urungano rwanyu ariko my friend byakubise kuko ntawe bisiga bose bagomba ku hari strategy novice y'abajene bose ubu ngubu bashobora kujoininga igisirikare ntara nabo kayikora biriya ndabasaba ko mwese mwiyandikisha baragukeneye ufite ubuhanga muri journalism ufite ubundi ufite za diplome ugende mu gikore hanyuma nta n'icyo binakubuza akazi kawe igihe bagukenereye shonde twabikoze wara abajene babwiye gahunda y'inkeragutabara baravuga bati twumvaga ari abanyirundo umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda arimo abisobanura twabitambukije hano mu makuru ariko abajene babyumve nk'aho igihugu n'umunsi bakeneye nk'uko bivuze. Ni porogaramu nzima nakunze cyane kuko nuko abantu bose buri habamo patriotisme ikomeye cyane igihe cyose igihugu cyagukenereye cyashatse yuko ukirengera nawe uba wirengera uri tayari bitafata igihugu kugira ngo noneho bakugire information baguhe amezi atandatu wige gusa nene